Yes, mbere yo kwitsa nyine twatubwiye ko umwanya turimo ni ikiganiro The True Service. Tugohemo nyine ikaze aho uherereye hose ukomeze kugubwa neza. Ndize kandi wanagiwe na gahunda zitandukanye Isango Star TV yakugejejeho ubwo kuva nyine twatangira ndizera ko uzakunogeye. Tugwa rero ikaze mu kiganiro cyacu, ikiganiro cyawe The True Service. Nyindi sibo Eugene ariko ndi kumwe n'umugenzi wanjye Umutesi Fiona waramutse gute? Namutse neza Eugene, reka nizere neza ko umeze neza cyane. Nakwifuriza umeze neza ko nakwifuriza umutsi mwiza odamu. Bari n'abategarugori. Yego. Kandi nawe urimo hagati aho. Ubu ngo wajyaga kubanzaniye akarabo ukakanshirira hano nk'umuntu ukorana umunsi ko. Nazanye amazi niteka hangaha urumva nta kuntu naguhayika ariko unambaye neza beze ku munsi wanyu. Urakoze cyane. Ubundi tugomba kubahiriza ibihe cyangwa se twagendana n'igihe kugira ngo abanyarwanda bose bashaka kuba batibuka igihe turimo bakumva yuko tugomba kubahwitura. Uyu munsi rero ni umunsi mukuru nk'umwari n'umutegarugori, umugore aho uri hose dukomeje kwifuriza amahoro y'Imana, dukomeje kwifuriza kuzira umuze cyangwa se kumva yuko uri umwe mu nkingi ya mwamba dufite kuri uyu munsi. Reka rero twizere neza ko basaza bacu ubwo abashatse twizeye neza ko muri bufate muri bufate neza ababyeyi banyu kugira ngo dukomeze kugenda tunogerwa n'uyu munsi. Tubahaye ikaze ngira ngo murabibona ko nabyambariye nanjye fiye ngira ngo n'uyu mwaka muri 2021 aho insanganyamatsiko igira ati munyarwandakazi bakuruhembe nyine mu isi nyine yugarijwe na COVID-19. Ngira ngo nyine isi yugarijwe na COVID-19 ngira ngo nyine munyarwandakazi cyangwa n'undi wese ko umunsi mpuzamahanga abe nyine wa mbere mu isi yugarijwe n'icyorezo cya COVID. Ubwo ni kwirwa mu kukirwanya abe mu wa mbere. Ayo mu wa mbere ko harimo umugore cyane kuri uyu munsi turimo tuvugaho. N'insanganyamatsiko nyine y'uyu munsi. Yes. Reka nizere neza rero yuko uyu munsi uri bugende neza ku bari n'abategarugori. Nyamuneka twicare twirebe twisuzume urebe uruhare rwawe mu guteza imbere igihugu cyacu kugira ngo igihugu cyacu gikomeze kugira abagore cyangwa se abadamu batengamaye. Reka rero tubabwire tuti nk'Isango Star cyane cyane muri kino kiganiro The True Service dukomeje kubifuriza umunsi mwiza kandi mukomeze guhaha no kuronga amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nkomeza nanifuriza abadamu bose bakuri ku Isango Star nabo dukorana nyine umunsi mwiza. None rero ushobora kuba nyine ari umukunzi w'Isango Star ndabwira ati uyu munsi nyine ukubere mwiza. Cyo nakwifuriza muri iki gitondo muri iki kiganiro The True Service. Nyinago bari badukurikira kubona inyuma yacu bari kubona ibirango biro cyangwa bani turi inyuma yanditse bati Copedu Pierre rero akaba ari ikigo cy'imari ariko nyaboneka urabizi ko gifasha cyangwa kibanda hanini gufasha abadamu. Ariko siko buriya iyo utekereje Copedu Pierre nsanga mu by'ukuri ngira ngo twagiranye nabo ibiganiro bitandukanye tugenda tuganira nabo ariko mu mikurire yabo cyangwa se mu gutangira kwa Copedu Pierre bagiye batubwira yuko focus yabo cyangwa se inumbero yabo ari uguteza imbere umwari n'umutegarugori. Ngira ngo no kuri uyu munsi nibo tugiye kubana nabo batubwire se nk'umwari nk'umutegarugori kugeza ubu ngubu w'u Rwanda amaze kugera he yikungahaza yaba ari mu gukirigita agafaranga ndetse no mu buzima busanzwe. Ngira ngo ariko insanganyamatsiko iri gutambwa kuri screen zanyu turi kurase uruhare nyine rwa Copedu mu iterambere ry'umugore. Yes, iterambere ry'umugore nyine uruhare nyine rwa Copedu. Ngira ngo nago turi kunyura muri kino kiganiro twa turi kumwe n'abatunga guturuka muri Copedu bagiye kudufasha kugira ngo ino nsanganyamatsiko tubashe kwisesengura twumva n'udushya afite uwo mudamu twumva ese n'igitekerezo kugira ngo bavuga ati dukora n'umudamu nibare babonye ari iki cyazo cyari gihari yazimbye tugiye muri cyo kiganiro na service kugeza ubu ngubu ahigeze inozwa mu bijyanye no gufasha umudamu none muri Copedu Pierre. Yes, ngira ngo twasaba ko bw'ibyuma kerekana abatumira dufite kuri munsi kugira ngo tubahe ikaze mu kiganiro cyacu kuri uyu munsi. Kwa turi kumwe na Girimana Francine akaba ari umuyobozi ushinzwe ubucuruzi muri Copedu Pierre. Ikaze mu kiganiro cyacu Madame Francine. Murakoze cyane. Yes, nagari nyine turi kumwe na Ntirenganya Alphonse akaba ari umuyobozi ushinzwe inguzanyo muri Copedu Pierre. Tugahe ikaze mu kiganiro cyacu bwana Alphonse. Murakoze cyane. Yes, kwa turi kumwe na Nyiraneza akaba ari umukiriya wa Copedu bakaba baranye n'imyaka myinshi nyine ari umukiriya wa Copedu. Tugahe ikaze mu kiganiro cyacu Madame Nyiraneza. Murakoze cyane. Yes, nuko dufite ushinzwe inguzanyo ubucuruzi n'umukiriya. Yego.
yango hano dufite ikigo kiruzuye abatanga serivisi n'abayisaba reka tunashimire cyane Copedu PLC kuba mwatwemereye kuba tugiye kubana namwe muri kino kiganiro ndetse reka twizere neza ko kubijyanye n'ibyo tugiye kuganiraho n'ibyo tugiye kugarukaho uyu munsi turibanda ku mudamu ahangaha reka mbanze Madame Francine reka nkwifurize umunsi mukuru w'umudamu. Umunsi mwiza kuri twese. Urakoze cyane nyine neza namwe twifurije umunsi mwiza w'umudamu. Umunsi mwiza ku badamu twese. Musaza wacu raho hagati namwe nimutugirira ishyati. Urakoze cyane. Yes iragwenda tudangira no kwisonga twanabivuze ariko rwo twabivuze ko abanyamakuru ati Copedu kukiyibanze ku mudamu yabonaga ari kiye kibazo kugira ngo dusubire imenda Madame Alphonsine dufashe kuki mwibanze ku mudamu mu maze ya Copedu mwabonye cyari kiye kibazo ese aho mu myaka mu maze dufashe tugire n'imyaka Copedu imaze mwabumwe inda bimaze no kugera ku badamu bangaye. Yego murakoze cyane. Copedu PLC ni banki y'abadamu navuga ko yavutse mu bihumbi 2012 noneho nyuma iza guhinduka banki yo kuguriza no kugurizanya mu bihumbi 2014 ni nabwo Beneri yayihaye icyemezo kibemerera kuba yakora imirimo ya banki kuguriza no kugurizanya. Twibanda cyane ku badamu kuko biri muri misiyo yacu nka Copedu turifuza kuba banki y'ikitegererezo mu rwego rwa Afrika y'abadamu. Iyo urebye mu bakiriya dufite cyane twibanda ku badamu bakora imirimo y'ubucuruzi buto n'ubuciriritse kugira ngo nabo babashe kwiteza imbere. Ni muri urwo rwego rero misiyo yacu ishingiye kuri ibyo ngibyo maze kubabwira. Madame Francine ukiri aho ngaho twakwibaza tuti se kugeza ubu ngubu nk'umudamu w'u Rwanda nka Copedu n'uruhe ruhare ifite mu bijyanye no gukungahaza umudamu wacu w'u Rwanda wa none? Uruhare rwa mbere dufite nuko twibanda cyane ku badamu baciriritse. Hari umukiriya turi kumwaraza kuza kubibabwira no kuvuga ngo nababandi batabasha kubona inguzanyo bitewe n'uburyo badafite ingwate se cyangwa se igishoro cyabo kikaba ari gito. Tubafasha kwizamura bakazamuka bagatera imbere bakagera ku rwego rw'uko bashobora kuba nabo babasha kuba bagira iyo ngwate noneho bakabasha kujya ku beneficia inguzanyo y'urwego mbese bifuza. Iyo twumvishije ijambo gutinyuka mu by'ukuri ntago tuzi se umudamu bundi kuki twumva yuko agomba gutinyuka ese byamute ni yihe mpamvu yatumaga ubundi adatinyuka nka Copedu n'uruhe ruhare mwagize kugira ngo mwumve yuko cyangwa se mufashe wa mudamu kagomba gutinyuka kuba yajya muri Copedu cyangwa se no kumenya kuzigama no kwizigamira mu bijyanye no kwikungahaza? Ni ukuvuga ngo twebwe icyambere turashimira leta yacu kuko yateje imbere umudamu kandi ikadufasha kwitinyuka. Biragaragara ko abadamu bose ubu ngubu bitinyutse kandi bose bari mu bucuruzi kandi bakora ubucuruzi baracuruza bakunguka. Icyo gishoro rero iyo kibaye gito yerekeza muri Copedu tukamufasha tukabasha kumuha amafaranga. Dufite inguzanyo z'urwego rwihariye ku badamu. Ntekereza ko buri wese ari buze kubivuga mugenzi wanjye turi kumwe ku bijyanye n'inguzanyo z'abadamu ndetse n'inguzanyo zitandukanye dutanga muri Copedu. Yego murakoze. Urakoze cyane ati hari inguzanyo nyinshi zitandukanye. Urumva urugendo mu by'ukuri ni ikintu kijyanye no kwishima cyangwa se tugomba gushima kuba leta yacu y'ubumwe yaradutekerejeho ndetse hakaba n'ibindi bizamuka cyangwa se bidufasha kwizama mu bijyanye no kwikungahaza. Yes nyabunda Alphonse kuri ngingo yadufasha twereke ko n'umuyobozi ushinzwe n'ibijyanye n'inguzanyo tureba se nizihe nguzanyo kugeza kuri muco none Copedu ifite umukiriya ariko tunibanda ahanini ku nguzanyo ifitiye akamaro umudamu. Inguzanyo nyine ifitiye akamaro umudamu ubwo bwaraza no kubihuza tunarebe muri iyo myaka bamaze irengaho 8 bamumaze gufasha abadamu bangaye bakagira aho bava bakagira aho hagera ko mu bigaragara. Murakoze. Copedu itanga inguzanyo nyinshi zitandukanye zigamije kuzamura umudamu nka misiyo yacu nka Copedu. Mu by'ukuri nta nguzanyo igenewe umugore mu buryo budasanzwe uretse icyiciro ndagugarukaho nyuma ariko umudamu w'iki gihe ni umudamu ufata inguzanyo nk'uko umugabo yayifata ariko hari umwihariko nza kugeraho inyuma wo ku badamu
babandi bakitangira bafite bakora ariko bakaba bagira imbogamizi mu kubona mu kongera ubushobozi bwabo mu mafaranga. Ariko mu busanzwe tugira inguzanyo zisanzwe z'ubucuruzi, tugira abadamu uko mubibona hano hanze ni bafite amabizinesi menshi, urebye na bizinesi zigenda zizamuka ku badamu, haba amakampani haba ku giti cyabo. Abo bashobora gufata inguzanyo zijyanye n'ubwo bucuruzi. Muri ubwo bucuruzi harimo inguzanyo ziba zihuta cyane nk'iyo twakwita umurabyo. Umurabyo ni inguzanyo ifasha umucuruzi gukemura ikibazo cye mu buryo bwihuta. Urugero, yazanye ibicuruzwa, arashaka amafaranga yo kuziduana, ni inguzanyo tumuha buri n'umunsi umwe arara ayibonye. Umva ni ikintu gikomeye kandi kimufasha transport n'ibindi. Abadamu bagiye bava ku nibyo byo gucuruza, dutanga n'inguzanyo z'ubwubatsi. Dutanga inguzanyo z'ubwubatsi haba ku mazu y'ubucuruzi cyangwa se yaba amazu asanzwe yo kubamo. Dutanga kugura amamodoka yaba y'ubucuruzi, atwara imizigo n'izo kugendamo. Dutanga n'inguzanyo zisanzwe ku bavansiri saleri, abanyamishahara bafite income ishingiye ku mishahara, nabo bafite uburenganzira ku nguzanyo. Subiye inyuma gato, muri rusange ku ruhare rwacu mu kuzamura abadamu, mu mibare dufite abakiriya tubahaye inguzanyo ubu ngubu 4,415. Muri bo 67% ni abadamu, bangana n'ibihumbi 2,290. Urumva ko ni uruhare bafitemo uruhare runini, ni nacyo dushyiramo, duha umurongo munini dushyiramo ingufu kugira ngo abadamu bacu bave ku rugero bajye ku rundi mu buryo buri. Yego, urakoze cyane. Ahangaha kuri uwo mubare mu by'ukuri twumvishije nka Copedu ifite kugeza ubu ku kijyanye n'umudamu mu kwizigama ndetse no kwikungahaza. Ahangaha twakubaza Bwana Alphonse, iyo urebye ubona bivuze iki ku mwari n'umutegarugori wa none? Icyo bivuze ubundi muri sosiyete yacu cyangwa se n'ahandi hose, umudamu ni umutima w'urugo. Ni umutima w'urugo. Tugereranyije n'umubiri wacu tuzi umutima icyo uvuze kugira ngo umuntu abeho. No muri sosiyete yacu, iyo umudamu yabashije kugira uruhare muri ekonomi y'urugo cyangwa se igihugu muri rusange, bituma bigaragaza iterambere mu buryo butandukanye rishingiye kuri wa mugore nka mutima w'urugo. Urakoze cyane Bwana Alphonse. Ngira ngo mu by'ukuri abigarutseho Rujene, mu by'ukuri iyo urebye usanga umwari wa none cyangwa se umudamu wa none yaba ari mu byo akora umunsi ku wundi, usanga ari inkingi ya mwamba cyangwa se ari umutima w'urugo. Bivuze ngo na wa wundi utari watinyuka cyangwa se na wa wundi wumva yuko agihejwe, nta mpamvu yo kuba yahezwa, ahubwo agomba gutera intambwe kugira ngo inzego zitandukanye cyangwa se nka Copedu PLC babe bamufasha mu bijyanye no kwitinyura. Ngira ngo Alphonse agifite n'ijambo cyazo cy'amatsiko twamubaza, inguzanyo ntarengwa ubwo ni amafaranga menshi ntarengwa umushaka kuguriza umukiriya wanyu. Ubwo ni uruhande rumwe, ariko tunarebe se mu gihe uriya muntu mwamugurije, uyu munsi tugomba kwibanda ku mudamu, kwishyura bikamunanira. Wenda ashobora kuba yarahuye n'igihombo, ashobora kuba yarahuye n'ibindi, cyangwa ashobora guhura n'ingaruka za covid, agusanga kwishyura byaranze. umuntu mufasha iki? Murakoze. Ubundi ntabwo dushyiraho limite y'amafaranga dushobora gufinansinga umuntu, dufinansinga projet afite. Kuko iyo umuntu aganye ikigo cy'imari aba afite projet ye, twebwe no kumufasha kwishyira mu bikorwa. Kandi nazo nshingano niyo misiyo yacu. Ntabwo rero tulimite umuntu ngo ntabwo tugwa amafaranga nuko, ahubwo tureba projet tukagirana inama, kuko no mu byo ikigo cy'imari gishinzwe dore kuri abadamu bari hasi bakizamuka, harimo na financial literacy.
uko umuntu agenda ahera ku mafaranga make azamuka n'uburyo abikoresha bijyanye na savings n'ibindi bijyanye nabyo uko yagiye atekereza iyo projet turagendana tumugira inama ko yagenda akura kugeza ku rwego ngira ngo kiri aho ngaho bwana Alphonse twakwibaza tese muri kino gihe kitatworoheye mu gihe cya COVID-19 hari benshi cyane twagiye twumva yaba ari abari bafite inguzanyo ni buryo kimwafashije umudamu wa none kugira ngo mu by'ukuri yumve ko atarara adasinziriye bitewe n'inguzanyo ashaka kuba afite muri Copedu ni igiki mwamufashije kugira ngo akomeze kumva ko mu by'ukuri azahura ari umukiriya wa Copedu kandi hari icyo mwamutekereje mu bijyanye no kumworohereza yaba ari mu kwishyura cyangwa se mu byo yakoraga umunsi ku wundi. Murakoze cyane nk'uko mubivuze hagiye mu gihe turimo hagiye imirimo ikorwa yagiye igirwaho ingaruka n'icyorezo cya COVID ariko 19 ariko nka Copedu icyo dushyira imbere ni ukumva abakiriya bacu ni ukumva abakiriya bacu bakatwegera tukumva ikibazo bafite tukagira gisubiza bijyanye n'uko yifuza. Icyari kigendewe cyane iyo umuntu yari afite ubushobozi runaka bukagabanuka nka banke tugerageza kuba twajyanisha uko yishyuraga bijyanye n'ubushobozi bushyashya buri kuboneka muri icyo gihe bijyanye na bwa busabe bw'umukiriya kuko n'ubundi mu busanzwe kubana n'abakiriya relationship management nicyo cya mbere iyo banye n'umuntu neza uramwumva ukamutega amatwi ukamugira inama mukajya inama mukajya aho muhurira ariko bigamije mu gukemura ikibazo afite. Mbere yuko tunajya no kugira ngo tujye tubabaza ku mukiriya wa Copedu turebe ngo ni Madame Francine adufasha agashya kuri umunsi wa none mu 2020 Copedu ifitiye umudamu agashya muri service akakuri umunsi wa 2020 ngira ngo Eugene Madame Francine atari yadusubiza kuri kino kibazo reka tugaruke ku ijambo bwana Alphonse yarakomoje agira ati mu by'ukuri nka Copedu PLC dufite ukuntu twegera umukiriya kugeza none ahangaha cyangwa se icyo tumufasha yaba ari kumutega amatwi kumwumva ndetse no kumufasha mu bijyanye n'inzira ndende ashaka kuba yarahuriyemo cyangwa se ibibazo ashaka kuba yarahuriyemo muri Copedu. Ahangaha ngira ngo Madame Nyiraneza ari buze kubigarukaho ariko mbere yuko twakira Nyiraneza twasabaga yuko Madame Francine hari ikibazo mugenzi wanjye yarakubajije agashya mushaka kuba mufitiye kuri uyu munsi cyangwa se mufite kuri uyu munsi mu bijyanye no gufasha wa mudamu. Yego murakoze cyane kuri icyo kibazo. Agasha dufite muri Copedu cyane cyane gashingiye ku nguzanyo yihariye dufite abadamu bafite ubucuruzi buciriritse ndetse n'ubugereranyije. Hari uburyo tubaha inguzanyo yitwa sefe ni inguzanyo duha abadamu mu bufatanye na BDF. Iyo nguzanyo ihabwa umudamu ufite umurimo w'ubucuruzi ariko atabasha kuba afite ingwate kugira ngo abashe kubona amafaranga yo kuba yakongera mu bucuruzi bwe. Ako nagashya rero k'umwihariko tugira muri Copedu kandi iyo turebye ku bakiriya bacu bafashe inguzanyo dusanga igice kinini ari abo badamu bafashe inguzanyo ya sefi. Nkabashishikariza rero abadamu gutinyuka bakora imirimo y'ubucuruzi bakegera Copedu tukabafasha kuzamura tubahira igishoro tubongera igishoro cyo gucuruza bakagera ku rwego rushimishije rw'ubucuruzi bwabo. Kuzi cyane ngira ngo wenda mbere ko tunafata n'akaruko tukareba video twabategurira abakunzi b'ikiganiro cyacu tureba ubuhamya bw'abadamu nyiri bakoranye no Copedu bakiteza imbere. Ngira ngo hariho dufite ahangaha muri studio. Yes, Madame Nyiraneza ngira ngo dutangira watuha ishusho y'ubuzima warubayemo mbere utaramenya izina Copedu utarinjira muri Copedu ubuzima warubayeho no kugeza kuri umunsi none gukorana na Copedu gudufashe natubwire mumaze gukorana na Copedu igihe kingana gute bagufashije mu buhe buryo. Murakoze cyane mumbajije ikibazo cyiza murambajije muti mbere yuko menyana na Copedu warubayeho ute abo mwamenyaniye byagufashije iki. Nakubwira ngo Madame Nyiraneza ureba hano ndi umwe mu bamambre fondatrice ba Copedu. Umunsi wa mbere Copedu yashinzwe nari mpari
hari ku cyumweru ndabyibuka imfura yanjye nyibyara ku wa 4 muri 1997 rero icyo gihe nta kintu ari umudamu nk'abandi ujya ubona b'abanyarwandakazi bibera mu mago barindiriye ko abagabo babahereza iposho yaba yabonetse ugahaha yaba itabonetse mukaba mwana burara cyangwa mugafata amadene muri botike mutizeye no kuzishyura ndi umwe mu badamu Copedu yafashije cyane natangiye gucuruza ubucuruzi bw'abagore ba mikoro makeya Copedu icyo gihe baradusansibilizaga bakadusura bakadushishikariza kwiteza imbere njye natangiriye ku nguzanyo y'ibihumbi 25 bayiduhaga mu matsinda inguzanyo turishyura kandi koko tugenda dutera imbere icyo gihe rero narakodeshaga inzu y'icyumba kimwe na salo nayo kuyishyura ntabwo byari byoroshye icyo navuga aho ngaho Copedu yantoje gukora yantoje kwisobanukirwa yantoje kumenya ko umugore hari icyo yakora mu rugo ayo mafaranga bampagana arayacuruzaga nkishyura n'umutware wanjye dufatanyije kandi pe nta n'akazi yagiraga kari perimana na bugingo n'ubu Copedu yagiye ituzamura produit nyinshi bagiye bashyiramo bazana zari zidufasha twakoraga inama bakatugisha inama bakadusaba ibitekerezo ibyifuzo nibuka ko mvuye mu nguzanyo mu matsinda nafashe inguzanyo yitwaga Femme Entrepreneur bayihaga abagore ba rwiyemezamirimo ariko badafite ingwate iyo nguzanyo barayimpaye ni nayo yangejeje je n'umuryango wanjye aho dutuye ubu ngubu ndangije gucuruza nubwo bitarangira bagiye bampa inguzanyo uko ndangije bakanzamura tuguramo ikibanza aho dutuye ubu rero nakubwira ngo Copedu ndayikunda kuba umugore yatera imbere kuba umugore yarahawe ijambo ntago bimuha nanone uburenganzira umuntu wese atajya nahabwa bwo kutubaha umugabo ni ukuzuzanya ni ukugira ijambo ku mutungo ariko bumufatanyije ni ukujya inama ntabwo ari ihangana abo rero bakibitekereza batyo ntekereza ko baracyafite ikibazo cy'imyumvire ni ikibazo cy'imyumvire ariko ntabwo ariko bikwiye gutera imbere ntabwo bikwiye kuzana amakimbirane ahubwo bikwiriye gukemura ikibazo cy'amakimbirane ashobora guterwa n'ubushobozi bukeya mu rugo ashobora guterwa n'ubukene rero numva umugore niyuzuzanye n'umugabo abana babyungukiremo imiryango yabo bombi ibyungukiremo yes urakoze cyane ngo harusha ko dukurikiye akagira ikibazo cy'amatsiko ngo ndakibazo ndakibaza Madame Francine akavuga ati ni gute nafunguza konte muri Copedu birasaba iki mwanya wawe Madame Francine murakoze cyane gufunguza konte ni ukwegera ishami rya Copedu dufite amashami hirya no hino mu mujyi wa Kigali dufite ishami riri kuri Kicukiro centre dufite mu isoko dufite ishami riri mu mujyi mu isoko rya KCM dufite ishami riri muri Chic dufite Kabuga dufite Rwamagana Ibatsinda ku Gisozi Nyabugogo yakwegera ishami rimwegereye aho ngaho noneho akajyana udufoto tubiri tugufi ndetse n'irangamuntu bakamufasha gufungura konti amafaranga yo kubitsa gufungura konti ni ubuntu yego ukiraho buri muturarwanda ahantu yabaherereye hose abari uri Nyamasheke uri Karongi uri Kirehe akire service yanyayibona ku buryo bworoshye tugiye kurandira mu gihugu hose muhagera ntabwo amashami yose ageze mu gihugu cyacu ariko dufite uburyo bwo kubitsa kuri telefoni ushobora kubitsa uri nk'Irusizi bwa push and pull dukorana na MTN ukaba wahabitsa amafaranga wifuza ndetse ukanabikuza n'amafaranga wifuza Madame Francine ahangaha twakwibaza tese
wenda kuri uyu munsi no munsi mukuru w'abari n'abategarugori ndetse nkamwe nka Copedu ni nayo shingiro reka mvuga ngo ni shingiro ryanyu mu bijyanye no gukungahaza umudamu w'u Rwanda cyangwa se n'umwari muri mu iterambere rye. Ariko reka tugaruke inyuma abadukurikiye muri kino kiganiro bakwibaza batese bivuze ngo ni Copedu mu by'ukuri ni y'abari n'abategarugori gusa, ese twebwe nk'abagabo nta ruhare tubifitemo kugeza ubu ngubu nka Copedu uretse kuvuga ngo ni umwari n'umutegarugori, ese bisaba iki kugira ngo na musaza wanjye cyangwa se umugabo wanjye abe yakwinjira muri Copedu PLC? Copedu PLC ni banke y'abaturage bose, baba abagabo cyangwa abadamu, abategarugori, abasore. Dufite uburyo tubaha serivisi mu buryo butandukanye, buri wese bitewe na buri wese icyo yifuza turamuseriva. Hari inguzanyo z'abajene nazo tubaha mu matsinda, hari inguzanyo duha abamotari tubinyujije mu mashyirahamwe yabo bakabasha kubona moto zo gukoresha, kandi ngira ngo muzi ko ari umubare munini dufite muri iki gihugu, kandi ni n'abantu b'abajene. Hari inguzanyo dufite y'abadamu by'umwihariko abo ngabo bakora imirimo iciriritse, bakora mu masoko atandukanye, bacuruza ibicuruzwa bitandukanye. Ntabwo tugomba kwitinya, buri wese turamwakira uko aje, yaba ari umuntu wifuza amafaranga menshi nawe turamwakira kuko turayamuha. Dufite n'abakiriya banini, ntabwo dukorana n'abakiriya bato gusa, ndetse ingeri zose n'ubucuruzi bwose turahagera. Ni karibu muri Copedu. Yes, urakoze. Icyo wenda ikibazo cy'amatsiko Alphonse ndaradufasha agise cyangwa na Francine aze kumunganiraho. Ngira ngo Copedu ni ikigo cy'imari ahanini kibanda ku mudamu. Uyu ni umunsi mukuru wabo. Ngira ngo uri umuco none umuntu ushobora kuba yanyarukira ku mashami yanyu hatandukanye mu gihugu. Hari impinduka ashobora kubona bitandukanye n'indi minsi yabari mu uko biteguye kuri uyu munsi none nakazo k'amatsiko. Wenda Francine nakuza dufashe. Yego, uno munsi ni umunsi w'abadamu. Hirya no hino turimo kwakira abadamu mu buryo butandukanye, tubaha serivisi bifuza, ndetse biragaragara ko rwose ari umunsi wacu, cyane cyane ko tubifite muri misiyo yacu. Twifuza kuzaba banki ikomeye ku rwego rwa Afurika yateje imbere abadamu. Murakoze cyane. Ngira ngo ni ikibazo cyiza cyane wari umubaje, ndetse reka dushimire cyane Madame Francine ati twebwe niyo ntumbero yacu yo kumva ko tugomba gufasha wa mwari n'umutegarugori kugeza kure, ndetse kuri uyu munsi unageza aho dukorera kugeza ubu ngubu hari akarusho. Hari ikibazo Eugene nakwibariza bwana Alphonse ku kijyanye no gukoresha ikoranabuhanga. Iyo urebye usanga mu by'ukuri nubwo turi mu gihe gikomeye, ariko bivuze ngo serivisi ziratangwa, zirakorwa, ndetse cyane cyane no mu bigo bya leta usanga ari 30% nk'uko ubuyobozi bubivuga. Ese kugeza ubu ngubu nka Copedu PLC ku kijyanye no gukoresha ikoranabuhanga kuri wa mukiriya, hagati y'umukiriya ndetse na wa mukozi, nka Copedu PLC bimeze gute, bigeze hehe, bigeze ku ruhe rwego? Murakoze. Francine yavuze mu kanya kashize avuga ko umukiriya hari hose ashobora kwagisesinga konte ye, haba kubitsa no mu kubikuza. Iyo ibyo byakoretse ari naho shingiro y'ibyo tuba dukora, tubasha no kumuha serivisi yasaba iyo ari yose. Nyine of course twubahiriza iyo gahunda ya 30% yuko bakora ku ma branches yacu hajya haherereye no kuri head office. Ariko ikoranabuhanga ubwo twavuze no ku makonte, kugira ngo ku makonte dufite yose kugera kuri 70% arahuje. Ushobora gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo ubone serivisi ushaka. Ubwo wenda ibyo ni bijyanye na serivisi zisanzwe, ariko n'inguzanyo byagenda uko nguko. Ukira aho ngaho bwana Alphonse, ture muri misiyo ya Copedu munanabisomye harimo nyine guteza imbere umudamu. Ture mu myaka mumaze n'iterambere ry'igihugu cyacu nayo nsamatsiko tukurase iterambere ry'umudamu, ariko nyine bigize uruhare nyine na Copedu. Turi kuri munsi none niba hari ubugenzuzi mwarakoze mu gihe mumaze kugira ngo murenda umudamu mu Rwanda
bari mu kijyanye no wenda munsi y'umurongo wari kuri uru rwego, ariko nyuma yaho wenda bitewe n'abatuganye mu myaka tumaze abamaze kwiteza imbere bangara gutyo bitewe n'ishusho kureba mu myaka mumaze mumaze guteza imbere abadamu banga kugira ubuzima bwabo bugahinduka ariko mu bigaragarira amaso. Murakoze. Ndahera kuri wa muheruko twavuze wa Copedu, inguzanyo dutanga zigenewe abadamu bagitangira sefe. Buriya mu bintu bigora no gutangira mu kazi kose, n'umudamu kugira ngo iyo abashije gutangira iyo nguzanyo ya sefe Credit Femme Entrepreneur, ni umudamu usanzwe ukora ariko akaba atabona inguzanyo kubera yuko adafite ingwate. Muzi ko abantu bose batagira ingwate, kandi ugasanga ni imbogamizi kugira ngo babasha kubona inguzanyo mu bigo by'imari. Nka Copedu ku bufatanye na BDF dutanga inguzanyo, umudamu yatanzeho 30%, ikindi gice gisigaye kikishingirwa na BDF. Aha natanga wenda ku mibare ya vuba, aho byibura ku mwaka dutanga hagati ya miliyari 1.2 zigenewe abadamu. Ndumva cyabari nk'igipimo wenda kiza twaheraho, niba buri mwaka dushobora gutanga hagati ya miliyari 1.2 na miliyari 2 izunyuze kuri abo bantu batakabashije ubundi kuba bajya gusaba kubona inguzanyo badafite ingwate. Abo ni nabo bavamo babandi nukurera no gukuza mu babantu yahere kuri uko dufaranga akura amafaranga ari makeya akagira akabona ingwate nk'uko mugenzi wacu yabivuze aho yatangiye nuko azamutse. Uri n'urugero rwiza n'ubuhamya bwiza duhaye gutangira. Iyo wabonye support mu gutangira ukabona abantu bakuba hafi, niyo mibare mberetse ni ikerekana, kandi duteganya kugenda byiyongera umwaka ku wundi, tukazaga kuri iyo miliyari 2 tukanyuzamuka, tubishyira muri target zacu ko habaho umwihariko kugira ngo muri gende zamuka ariko tugera kuri societe nyinshi. Ayo mafaranga tutangiza ntago aba impamvu tuba tugira ngo dukore kuri masse nini, ntago turenza miliyoni 5. Urumva miliyoni 5 kuri miliyari 1.2 urumva kubungana bagira ngo tugere ku bantu benshi, tureba cyane kuri impact no kuri namba. Ubwo iyo tuzamuye abantu bangana uko buri mwaka kumva ari yego kugira ngo ni byiza cyane. Mu by'ukuri turashaka kugira ngo nka Nyiraneza adufashe ku kijyanye n'umudamu wa none, intumbero yacu nk'abadamu b'u Rwanda. Ese ubona tugeze hehe, yaba ari ukwitinyuka mu byo dukora umunsi ku wundi, iyo urebye mu buzima cyangwa se iyo urebye mu mirimo rusange abadamu duhuriramo cyangwa se dukora, ubona nk'umudamu w'u Rwanda, nyampinga w'u Rwanda wa none mu by'ukuri cyangwa se umuberarugo wa none, ubona ejo hazaza h'u Rwanda tubitegehe? Kugira ngo Fiona nanakunganiye anabisubiza cyane ko ni minota tugendanye, anarebe hari abadamu bagenzi bashaka kuba bitinya, agira icyo babwira kuri abadamu bashaka kuba ari hara mu rugo yitinya, kugira ngo unamuhera n'ishusho y'ukuntu we watinyutse ugakora ukaba hari aho ugeze. Ngo ni inama ugira nuriya nyine wicaye hariya witinya. Murakoze cyane. Umugore ubereye u Rwanda ni umugore ugira indangagaciro na kirazira, kandi ntekereza ko muri kirazira ko abana baburara, kirazira ko mu rugo bakena. Indangagaciro zawe nizo kubaka umuryango w'ejo hazaza. Rero navuga ati ejo hazaza h'igihugu cyacu igice kinini kiri ku mugore. Umugore atanga ubuzima. Ahari umugore hagomba kuba ubuzima. Ahari umugore ntago haba umwana w'imfubyi waburara. Uwo mugore amubera mama. Uzamubera mama we kubera ko nawe hari icyo uri gukora. Buriya mu Kinyarwanda umuntu wese atanga icyo afite. Rero nabwira umugore utaritinyuka ngo nigitinyuke, yegere nkatwe inararibonye, tumugire inama, tumubwire uko twari tubayeho. Ngiye nkunda guha abantu ubuhamya bwanjye. Ngiye nagize n'amahirwe, nagiriwe icyizere n'akazi nkora ka buri munsi, nkorana n'abagore. Aho ndeba naratinyutse ndanajijuka, ntundebe nta nubwo mfite amashuri menshi, ariko ayo mfite n'ubu nararibonye mfite, nzi neza ko bifite akamaro ku gihugu. Habwira wa mugore rero witinya,
utangira uvuga ngo ntago nize njyewe ntago najya mu bantu sinajya kuri banki hoya wajyayo icyangombwa no guhindura imyumvire kandi umugore igihe cyose azumva ko ari umuntu utanga ubuzima azatanga ubuzima ahantu hose wenda urugero dufata inguzanyo banki zitugirira icyizere ariko natwe muri za ndangagaciro z'umugore w'umunyarwandakazi tugomba kubaka icyizere cyo kuba inyangamugayo bwa bunyangamugayo nibwo bugusunika wanakorana n'ikigo cy'imari nka Copedu bwa bunyangamugayo butuma udashobora kwambura icyo kigo ingorane zibaho ariko nanone icyo nanakundira Copedu ntabwo ubona muri target yabo ari ugucuruza gusa habamo no kwita ku muntu bakaguhamagara se business imeze waba wishyura neza waba utishyura neza njyewe abantu bampa inguzanyo ndabakunda akenshi barampamagara nko muri covid barampamagaye barambaza Marie-Rose ko tubizi ko ufite inguzanyo tuguhagarikire inguzanyo nawe tuguhe igihe cyo kwishyura njyewe ndababwira ndacyafite uburyo kwa kundi badutoza kwizigama ufite wenda n'ahantu mu mafaranga azagufasha no mu bihe bikomeye nanabwira abantu ngo covid ye kuba urucantege kuri twebwe ahubwo nayo ube isomo mu masomo dufite ibisomo ry'uko umugore wese umugore w'ejo hazaza akwiriye gukora ku buryo azizigama murabizi mu masibo mu midugudu habayo utugoroba tw'ababyeyi aho niho duhurira na ba bagore rero babandi ba mikoro make babandi bakitinya bacyumva yuko batafata inguzanyo bumva ko nta kintu bakora abo bagore turabashishikariza ko nabo bahaguruka bagashyira ikirenge mu cyacu nabo bakitinyuka bakagana ibigo by'imari iciriritse nka Copedu cyane cyane Copedu ndayikunda iri mu bigo bya mbere muri iki gihugu byatangiye byita ku bagore ndanibuka yuko Copedu ishingwa yari koperative dutera imbere hari abanyamuryango ba koperative ariko uteye imbere uyu munsi ni ikigo cy'imari rero nabwira abagore rwose nibaze bajye muri Copedu bisanzure waba ukora ubucuruzi bwa mikoro make bazakongerera uzatera imbere nkatwe twese urakoze cyane ngira ngo Jene abigarutseho neza cyane ku bibazo bibiri twari tumubajije mu by'ukuri ni ikintu ni ijambo rikomeye cyane agurutse yagira ati umugore wa none niwe ufite igihugu cyacu cy'ahazaza cyangwa se ni twebwe dufite mu biganza yaba ari mu mibirerere yacu y'abana twabyaye ndetse n'abandi muri rusange ahangaha hari ikibazo twariho twibaza ngira ngo kino kibazo nakibaza Bwana Alphonse ku kijyanye n'inguzanyo mufite inguzanyo ni nyinshi mufite mwagiye muzigarukaho ariko ugasanga umudamu wa none arakora akazi kose ndetse kugera no kuri kandi twita ngo ni ubuhinzi ese byaba biterwa n'iki umudamu wa none mu bijyanye no kumva ko niba ukora akazi ko guhinga k'ubuhinzi utagomba kuyoboka inzira y'ikoranabuhanga kuko tumaze kubona ko hari benshi cyane usanga bibera muri wa murima ariko ugasanga yaba ari ibidushyirirwaho umunsi ku wundi ku bijyanye no kuyoboka inzira y'ikoranabuhanga gutinyuka kwinjira muri banki ugasanga turacyafite cya kintu kijyanye no kwitinya byaba biterwa n'iki Bwana Alphonse murakoze nk'uko mubivuze inguzanyo z'ubuhinzi nazo ziri mu zimwe dutanga kandi iyo birebye zigenda ziyongera umwaka ku wundi ntekereza ko icyabiteraga mbere hari politiki z'ubuhinzi zitari zihamye aho umuntu atashobora kuba yamenya ngo ni impinga ku buso bungana uku ushobora kuvanamo ibingana bite bishobora no gutuma menya icyo nzavanamo cyamfasha kwishyura ya mafaranga naguje mu bigo by'imari ariko uri kugenda ubibona mu gihe tugezemo umuturage umuhinzi wese ashobora kuvuga ati nampinze kuri hegitari imwe ibirayi akakubwira toni ishobora kuvamo iyo yabashe kumenya byibura ikintu cyavamo amenya n'ibyo ashoramo niyo usanga bazamuha amafaranga akasaba amafaranga yo kumufasha guhinga cyangwa se igikorwa cyo gutunganya mu mirima ye kugura amafumbire akazishyura yagurishije umusaruro ubundi tubikora izo nguzanyo zishyurwa kuri sezo niba ibigori byera amezi 6 ubwo n'ubundi yishyura nyuma y'amezi 6 amaze kugurisha kurumva ntabwo yabasha kwishyura buri kwezi kandi
icyo yashoyemo amafaranga kitari cyatanga umusaruro. na kera wasanga na banki zitaratekereza, ibigo by'imari bitaratekerezaga cyane icyo kintu, ugasanga na kenshi byasabwa ko ufata amafaranga kwishyura buri kwezi, kandi mu gihe nta kintu kitaratangira kubyara inyungu. ariko uko abantu bagiye muri nka Copedu kwakwegera abakiriya bacu tukabumva, bashyizeho yuko byabaye ngombwa yuko umuntu twajya tuma amafaranga ajyanye n'ubuhinzi akishyura cya kintu yahinze amaze kukigurisha avanyemo amafaranga. Byatumye rero abantu umubare w'abasaba izo nguzanyo biyongera. Ku ruhande rwacu nka Copedu tubona biri byiza, ariko dukomeza buri gihe kwegera abakiriya bacu tubabwira ko bishobora kuva kugera rumwe rukajya ku rundi banyuze kuri izo nguzanyo z'ubuhinzi, kandi bose bazemerewe. Yes, urakoze cyane. Dunasoza ikibazo cya nyuma twakibaza Madamu Francine. Uyu munsi wowe nk'umudamu, uyu munsi uvuze iki kuri wowe, ariko ubwo rero gutanga n'ishusho kugira ngo n'undi mudamu wese ushaka kuba gukurikiye yumvireho inama cyangwa icyo uyu munsi wakamubwiye. Ikindi tureba unibutsa umudamu ushaka kudukurikiye ibyiza Copedu imufitiye. Dusoza. Murakoze cyane. Kuri uyu munsi ijambo umudamu rimbwiye ikintu kinini cyane. Iyo uvuze umudamu numva kwiteza imbere, numva umutima w'urugo, numva umuntu ubasha kurera abana be mu buryo bubereye, ndetse n'umuberarugo. Ubwo rero namushishikariza kwegera Copedu. Ntabwo dufite inguzanyo gusa, ariko dufite n'uburyo bwo kwizigama. Ukajya ukora imirimo y'ubucuruzi, ariko ukibuka ko ugomba kwizigamira ibihe bikomeye. Nibyo bizagufasha kubasha kubona inguzanyo mu bigo by'imari. Ikintu cyo kuzigama cyane ni ikintu kitahoze mu muco wacu kuva kera, ariko ubu ngubu buri mudamu yakagombye kumva ko urizigama ukabasha no kubona n'inyungu kuri ya mafaranga wizigamiye. Ndabashishikariza rero kuza muri Copedu, tukabaha serivisi nziza, mukabasha kubona inguzanyo, bakiteza imbere. Nk'umudamu akabasha gutunga urugo rwe, ndetse akaba umuberarugo, uko twabyumvise bagenzi bacu babivuze. Urakoze cyane. Ngira ngo hari icyo Bwana Alphonse yendaga kongeraho mu masegonda make cyane tunasoza n'ikiganiro cyacu. Murakoze. No gushishikariza abadamu n'abategarugori kutugana, tukabafasha gutangira, tugakurana binyuze muri za nguzanyo zitaba ahandi z'umwihariko wa Copedu. Iriya nguzanyo ihabwa umudamu utaragira ingwate ukora, ntekereza ko ari umwihariko wa Copedu. Rero turashishikariza abantu kutugana, twiteguye kubakira, tugakuza iyo umudamu yateye imbere n'umuryango bateye imbere, n'igihugu kiba cyateye imbere. Hano inshingano zacu. Yes, urakoze cyane. Reka tubashimire. Twari turi kumwe na Bwana Ntirenganya Alphonse, akaba ari umuyobozi nyine ushinzwe inguzanyo muri Copedu PLC. Tubashimire kuba mwitabira ikiganiro cyacu Bwana Alphonse. Murakoze cyane. Yes, twari turi kumwe na Madamu Ugimana Francine, akaba ari umuyobozi ushinzwe ubucuruzi muri Copedu PLC. Tubashimire Madamu Francine. Murakoze cyane. Yes, twari turi kumwe na Nyiraneza, akaba ari umukiriya cyangwa nyine witeje imbere ko abikesha Copedu PLC. Tugushimire Nyiraneza. Murakoze cyane.